bama fagitire ivuga ko urushinge rumwe rugura 520,000 ubwo inshinge nke zari 4,480,000 inshinge nke zari ebyiri n'ibihumbi 80,000 numva birakomeye ariko mbese numva isiransize ndibaze se ifagitire ibaho ifagitire semana noneho ibi ni ibiki kikigeragezo noneho mpuye nacyo ese umwana wanjye ndamureka ese biragenda bite ariko ngira kwizera ndavuga ngo mu ijuru hari Imana ubu buri byumweru bitatu ugomba kuba wabonye 500,000 baganga bavuga ko ibyo bintu bizageza ryari muganga umuvura yambwiye ko azamutera kugera ku myaka 18 kandi afite imyaka 15 ubu usigaje imyaka itatu yo guhora utanga 500,000 buri byumweru bitatu nicyo nsabwa ubundi urebye ufite uzayakura ufite mutungo ki ufite teho uretse Yesu nibitseho wenyine nta yindi mitungo nibitseho turi abantu basanzwe urumva ndakubwira ko nakazi n'umushahara wahagaze wakoraga icyari cy'ubusanzwe nakoreraga ADPR ubakorera mu bijyanye n'iki mu bijyanye nyine mwivuga butumwa buriya yurumu ari abapasiteri cyangwa bavuga butumwa bari abakozi se umushahara uvuga n'uyu nguyu wo mu itorero okay none se ko niyemeje gukorera Imana nawe ni umushahara reka nguvuga ariko nari ngusetse kuko nzi ko nta n'akantu kenshi kaba karimo none se ubu mu buzima busanzwe uri gukora iki teho yewe mu by'ukuri ndashakisha covid irangiye guma mu rugo ya nyuma reka mbivuge nta nubwo biteye isoni burya igiteye isoni ni ugusabiriza guma mu rugo ya mbere irangiye nakoze naravuze nti ngomba gukora ndagenda kantine ndayikora ngasunika amacapati nkayateka ngateka amandazi ariho yisunikira se ngewe rwose ubu ngubu ndasunika amacapati nkayateka abantu bakayakunda urumva amacapati yitekewe n'umubyeyi urenza ku ishuri mvuye gukarata mvuye gusunika capati cyane rwose capati ururayi ufata ka gati ugasunika cyane rwose igashya nkayiteka ubyikoreye nige mbyikorera ngakora n'utundi tuntu warangiza atireka njye kwiga narangiza nkajya ku ishuri umwana yabanje kujya gagara akagagara umwana agahwera agapfa agapfa ubwo nyine nkajya mu mwuka wa kirokore nkavuga nashobora kuba ari abadayimoni umwana ngasenga tukaya dusenga umwana agahembuka umwana yaba ari ku ishuri bakampamagara batesa uyu mwana arwara ibiki umwana akikubita hasi ariko ntagire ibimenyetso nka biriya by'igicuri wakagagara gusa agahwera ukabona ko umwuka ushobora no kunamushiramo ukabona ko hari gakeya Imana yifatiye ngasenga bigenda biba kenshi umwana akajya mu bitaro mbese ni uko byatangiye amahoro y'Imana mwe mudukurikiranye muri hirya no hino muri iki gihugu cy'u Rwanda bari hanze yacyo iyo tuvuze hanze ni mu bihugu bya Afrika, Amerika, Uburaya mwe mwese mudukurikirana tubifurije amahoro aturuka muri Kristo Yesu mugubwe neza muri kumwe na Nkunzi Theogene kuri Vision TV ibiganiro ni bya bindi by'iyobokamana ibijyanye n'ubuvugizi nibyo tubagezaho kandi tubashimira uburyo mubana natwe ndetse mukadufasha muri uru rugendo rw'uyu murimo w'Imana kuri screen zanyu muraharuza umumama tugiye kwakira ndetse tugiye kugirana ikiganiro ndagira ngo tutangire tumwakira atwibwira makuru mama ni meza umeze mute turaho turashima Imana umwaka murimo murawutangira neza nawutangiye neza nubwo ibibazo byo mu isi bitabura ariko ni ukuri ndashima Imana urashima Imana urakoze cyane rero uratwibwira tubwire naho utuye nitwa Bazubagira Pidansiene ndi umubyeyi mfite umutware mfite n'abana batatu wa kane yagiye mu ijuru ubwo dutuye hariya Kacyiru
niho dutegereje Yesu kandi hakomeje kuturindira no kuhaduhera umugisha. Amen. Ubusanzwe urakijijwe? Ubusanzwe ndakijijwe nsengera mu itorero wa ADPR. Yego. Nkaba n'umukozi w'Imana muri ADPR, ndi umubwiriza butumwa bwiza. Yego. Uwo bita mwarimu. Mm. Mwarimu w'itorero burayoboye. Ubu ngubu ndi hariya ku Kinamba, niho nkora umurimo w'Imana. Niho uri gukora umurimo w'Imana. Mm. Turakwishimiye kandi turakwakiye kuri Vision TV. Murakoze cyane. Uyu mumama rero hari impamvu itumye muzanye kuri Vision TV. Ku kigo kimwe twiganaho, murabona ni umumama ukuze, njyewe wenda abantu benshi ntibakunda kumbona kuri ekara, ariko ngenda cyari umusore. Turigana ariko ni umumama ufite icyerekezo, ni umumama... nubwo bigaragara ko akoze ariko numuma rwose ufite ishyaka ryo kugira ibintu ageraho no guhindura ubuzima bwe ndetse n'ubw'umuryango we, kuko ukumubona angana natangajwe no kumubona nyine yicaye ku ntebe y'ishuri ari kwiga, ari kwiga université, nubwo harandi washoje ufite licence muri théologie, ariko waje no kwiga amategeko kugira ngo nawe yamenye ni ikintu gitangaje. Aho rero niho twahuriye. Tumaze kwahurira, natangajwe n'ishimwe watanze urya munsi duhurira mu masengesho. Nge nicyo cyatumye ngira ishyaka ngo nkuzane kuri televiziyo kugira ngo iki kintu numvise n'abandi bacyumve. Numvise utanga ishimwe, uravuga ngo urashima Imana ko ngo hari urushinge ngo wabonye ngo uteza umwana. Ngiye kumva numva ngo ngurwo rushinge kandi ngo rugura 500,000. Ndavuga ati se uvuga n'uburyo urumuteresha nimba ari inshuro ari buri byumweru bitatu. Buri byumweru bitatu. Ndavuga ati se biba uyu mama ndeba wenda n'ubuzima bwawe kuko ubwo naraburebaga. Ndavuga ati uyu niwe ubona 500,000 buri byumweru bitatu. Ngira ishyaka ryo kukuganiriza, uza kumbwira ukuntu ibintu bimeze, ariko ndavuga ati iki kintu sinakiherana. Yesu afite abavandimwe benshi, afite abantu bikoreranira imitwaro batandukanye bari hirya no hino ku isi. Iki kintu avuga ngo sinifuza ko kiba ikintu uhora uhetse ku bitugu wenyine, n'abandi bari kutwumva byibuze muri bene so muri Kristo Yesu bari hirya no hino. Iki kintu bacyumve, abagusengera, abagufasha. Ariko ndagira ngo ubwo ndi kukivuga abantu baragisobanukirwa neza, ndagira ngo utubwire bimeze bite, ikibazo kimeze gute, muri makeya ikibazo cy'ura mwana uteza rura rushinge ubundi ni ikihe, bimeze gute? Tewo, ndabanza ngusabira umugisha kubwo umuhati wagize no kuntekerezaho kumva umutwaro wanjye wugize uwawe. Yego. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane, ndabakiriye. Kunerero ikibazo giteye kuri wumvise ntambuta ishimwe, nuko ni ibintu mpa gaciro cyane mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye ndi umuntu usanzwe. Ariko kuba Imana ingirira neza nkabasha guteza umwana urushinge ruhenze kuriye. Umwana yatangiye agira ikibazo cy'uko ingingo zigenda, wa mbese ukabona aragenda asubira hasi agwingira. Yego. Noneho igihe kiragera Imana ikoresheje we yaza kunsaba kumuvuza, kuko yagiraga ikibazo no ku ishuri. Abandi iyo uvuze ngo ingingo zigende zisubira ni gute, byagendaga bite? Urumva yakuze yari muremure arongera bamugufi, yakuze neza ukagibona arakura nkuko bisanzwe nta kibazo. Ariko nkaho yakomeje gukura gejuru aho ukagibona arasubira hasi, uburebure buragabanuka, uburebure buragabanuka, atangira no kubyibuha bidafite gahunda. Hona mbese arashaka kugenda agira forme nk'iyigikuri. Yego. Noneho ngewe nkabifata nk'ibuzima busanzwe, nkumva ko azaba mugufi, nkumva no kubera n'ibya COVID abana babaga mu ngo batagira, bataba ku ishuri, bataye, nkumva ko nabyo bimutera kubyibuha. Ariko amaze kumbwira gutya ati wa mama wamvuje, ko yaratangiye kujya agira complexe n'abandi bana, abana ku ishuri bari baramuhimbye kadenesi. Kubera uko ukuntu yaratangiye kujya agenda areshya. Yego. Biramubabaza rero, amaze kubimbwira gutyo nibwo natekereje nti uwajya kuvuza umwana ejo atazavuga ngo ngire umubyeyi unyitaho, ahari ntibyari kungendekera gutya. Yego. Ndamuvuza, abaganga ubwo urumva ho mu bunararibonye baba bafite no mu bushobozi bw'ibyo bize,
ashobora kuba yenda yarahitaga abona ikibazo batangira kumukorera ibizamini mu buryo bwimbitse bimwe ndetse banabyoherezaga hanze biza kurangira bavuga yuko umwana afite ikibazo cy'amahormone amahormone ajyanye no gukura ni imisemburo ubundi yego imisemburo ibiri buryo bwose kubabizi kubatabizi imisemburo ni bimwe mu bice biba bigize umubiri hari bite hari za hormone zikuzo gukura hari za hormone mbese bigize igiye zitandukanye yego baje rero gusanga afite ikibazo cy'amahormone muganga wamukurikiranaga maze kubibona amuha umuganga wize iby'amahormone nawe aramukurikirana bakomeza no gukora ibizamini birangira mushyize ku miti imitinda yishaka mu Rwanda ndayibura mwandikiye imiti amwandikira inshinge nye ndazishaka mu Rwanda ndazibura aza kumpoza n'abakozi bamwe bakora muri farumasi Mediasol baramfasha baranshakishiriza nyuma umuti baza kubona mu Buhindi bawubonye bambwira ko bawubonye ariko Imana irabakoresha ntibambwira uko uwo mutugura bo barawuzana navuga ko nabo bakoreshejwe n'Imana kuyo baza kumbwira uko ugura nari kubabwira ngo bawihorere ntibawukomande ubwo barawuzana bamaze kuwuzana mbona bampaye fagitire porforma y'izinshinge nye bampa fagitire ivuga ko urushinge rumwe rugura 520,000 ubwo inshinge nye zari 2,000,000 n'ibihumbi 80 numva birakomeye ariko mbese numva isiransize ndibaze se iyi fagitire ibaho fagitire semana noneho ibi ni ibiki kigeragezo noneho mpuye nacyo ese umwana wanjye ndamureka ese biragenda bite ariko ngira kwizera ndavuga ngo mu ijuru hari Imana ngo Imana yanteranije ukuboko kwacitse ibi ngibi birabishoboye Imana aya itubeshaho mbese Imana nayibonye mu buryo bwinshi ndizera ndavuga nti nizeye Imana yo mu ijuru kandi koko Imana yarabikoze nta kintu nari nibitseho ariko ngenda mbona abaterankunga bagenda bafasha byabaye natangiye kumuvuza mu kwezi kwa 9/2021 kugeza uyu munsi umaze gutanga amafaranga angana iki kugeza uyu munsi ubu ngo hari ku rushinge rwa 7 ubwo bivuze ngo ni 3,000,000 n'igice zigeramo izo 3,000,000 n'igice uzibona bice mu baterankunga ni ONG igufasha ni umuryango runaka ni umuntu ku giti cye bigenda bite kugira ngo abo baterankunga babone abantu baramfashe ku giti cyabo ariko no ku ruhande rwa leta leta nayo hari aho bamfashije naho hari aho bamfashije n'abaterankunga nabo baramfasha abantu ku giti cyabo umuntu umpaye 100,000 umuntu umpaye amafaranga ya naya mbese buri muntu uwumvaga ayo makuru yumvaga ko hari icyo agomba gukora ntabwo aho bigeze aho ngaho ntabwo ari ukuvaho n'ubushobozi bwanjye na abantu bafashe ku giti cyabo ariko naho nagiye ntakira mu nzego zimwe za leta baramfashije kugeza uyu munsi se hari umuterankunga uvuga ati njyewe mwishimamyeho igihe kingana gutya ku buryo wumva byibuze ufite umutekano w'uko hari umuntu ugutera inkunga bisa nk'aho bihoraho oya ntawe ndabona ntawe ndabona ni umuntu Imana ikora ku mutima nkabona baravuze ati akira amafaranga y'urushinge rw'umwana nta n'umuntu nigeze nsabiriza rwose tuvugana n'abantu gutya nk'uko tukaganira yakumva nishimiye Imana ko hari ikintu Imana iri kugenda inkorera umuntu yakorwa ku mutima akavuga ati nange hari ikintu ndi bukore ndibuka ko hari n'umuntu wananteye n'inkunga ntamuzi hari umuntu umwe nigeze kugirira neza nyuma yumvise icyo kibazo aza gushaka undi muntu wo mu muryango we amubwira ati
uriya mwana yangiriye neza uko cyo gena mugiriye neza na hari ikibazo namufashijemo nkiri umwana ravuga ati yangiriye neza umuntu nawe aravuga ati kubwi neza wagiriye uwacu nange ndagufasha kuri iki kibazo nkubwo yamfashije nta munsi nuko nyine imana igende ifasha ubu buri byumweru bitatu gomba kuba wabonye 500,000 ukishyura urwo rushinge barongera bakantumira izindi bazitumiza n'ubundi mu Buhinde zitumiza mu Buhinde ubundi ordonance muganga yampaye ndagenda nkayibashyira bakantumira bamara kuzizana bakazimbikira nyine nkazishyura bivuga ki bavuga ko abaganga baganga bavuga ko ibyo bintu bizageza ryari muganga umuvura yambwe ko azamutera kugera ku myaka 18 kandi afite imyaka 15 ubu sigaje imyaka 3 yo guhora utanga 500,000 buri byumweru bitatu nicyo nsabwo ubundi urebye ufite uzayakura ufite mutungo ki ufite teho uretse Yesu nibitseho wenyine nta yindi mitungo nibitseho turi abantu basanzwe urumva ndakubwira ko nakazi n'umushahara wahagaze wakoraga icyari cy'ubusanzwe nakoreraga ADPR ubakorera mu bijyanye n'iki mu bijyanye nyine mwivuga butumwa buriya yurumo ari abapasiteri cyangwa bavuga butumwa bari abakozi se umushahara uvuga n'uyu nguyu wo mwitorero okay none se ko niyemeje gukorera imana nawe n'umushahara reka nguvuga ariko nari mwusetse kuko nzi ko nta nakantu kenshi kaba karimo none se ubu mu buzima busanzwe uri gukora iki teho yewe mu by'ukuri ndashakisha covid irangiye guma mu rugo ya nyuma reka mbivuge nta nubwo biteye isoni burya igiteye isoni ni ugusabiriza guma mu rugo ya mbere irangiye nakoze naravuze nti ngomba gukora ndagenda kantine ndayikora ngasunika amacapati nkayateka ngateka amandazi ariho yisunikira se ngewe rwose ubu ngubu ndasunika amacapati nkayateka abantu bakayakunda umu amacapati yitekewe n'umubyeyi uranza ku ishuri mvuye gukarata mvuye gusunika capati cyane rwose capati ururayi ufata ka gati ugasunika cyane rwose igashya nkayiteka ubyikoreye nige mbyikorera ngakora n'utundi tuntu warangiza atereka njye kwiga narangiza nkajya ku ishuri abana bakiga ko nari mbonye umuterankunga ufasha kwiga nabonye umuterankunga ndavuga nti ngomba kujya kwiga ntago nzasaza nkora amacapati ndashaka kuzasaza neza nk'umuntu wakoreye imana wicaye mu biro ndi mu buzima bwiza ntabyuka saa 10 nimwe njya gusunika capati ariko biranshimisha cyane kuko ndazikora abana bakarya abana bari icyo bashaka abana ntibarirukanwa mu ishuri mbese mbona umuryango wanjye turiho neza Yesu yashyizemo umugisha mu by'ukuri mbona ndakora utuntu nyine nkaho ngaho si capati gusa n'utundi tuntu ndushyiramo ariko nkabona biragenda okay turacyari kuri wa mutwaro w'500,000 buri byumweru bitatu by'ukuri tubwire wenda abarokore bakunda kwihagararaho ngo abantu batavuga ngo turi gusabiriza abantu batavuga ngo Yesu arihagije ariko burya Yesu aca mu bantu ibyo ubyemere nge ninge wakutumije ariko ndagira ngo byibuze nimba ari ikintu kikuremereye ku mutima nawe ubizi sibyo iyi ni cano ya bene so kurikirwa na bene data kandi n'umuntu wari wese afite umutima wo kuba twafatikanya ese koko witeguye ko mu myaka itatu isigaye uyu mutwaro uzakomeza kuwikorera wenyine ukawushobora cyangwa se abo bantu wizeye ko bazakomeza kuhaba bagenda bagufasha uko babitekerejeho ngewe ukuntu mbyumva Theo Kristo nizeye niwe nishingikirizaho wenyine kuko abantu urumva abantu ntago umuntu yahora gufasha ku kwezi gufashe ukunda gufashe nawe abafite ibye bimureba kandi pe ikintu cyo gusabiriza niyo mpamvu nkubwira nagiye gukora ibyo bintu
narabikoze kubera kwanga gusabiriza ngo numve ko ndi umugore w'umusirimu wicaye aho ngaho ariko maze kubona umushahara uhagaze ndavuga ngo nakora igishoboka cyose nkabaho kandi izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Pawulo ngo yajyaga ajya kuboha amahema yarangiza akajya kuvuga ubutumwa bwiza. Nanjye naravugaga nti ibi byose ibi nakora urumva iyo ngira ubushobozi ntago byari binaniye kuba nashinga kenkayeri hariya kuba nakora alimentation hari ikomeye hari ibintu umuntu yakora bikomeye ariko nta bushobozi nari mfite ariko ndavuga ngo reka nibere nka Pawulo nanjye nibohera amahema niyo abantu baje kunsura aho ngaho bene data ndababwira nti ubumba naje kuboha amahema mbaraje kuboha amahema nkajya ku murimo w'Imana kandi koko niba ndi bujye nko kuvuga ubutumwa njya kuvuga ubutumwa no mu misozi iyo za bisesero njyayo na hehe hose Imana iba yamfashije nkabona itike yo kujya kuvuga ubutumwa bwiza no gukora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye nubwo wumva ko nkeneye ubufasha nanjye mu rwego rwanjye hari abakeneye ko mbafasha yego mena bo rero nabiyo nkoze nabo mbasha kuba nabana nabo nkabakoreraho umugisha yego nta kindi rero mu kibazo warumbajije nta kindi nishingikirijeho nta nubundi butunzi nishingikirijeho ni Kristo wenyine ukoresha abantu gukora bishoboye ashobora gukoresha umuntu uri Buraya ashobora gukoresha umuntu uri muri iki gihugu ashobora gukoresha umuntu wo muri Afrika aho ne kwizera niko mpagazeho konyine kwizera Kristo yesa afite ubutunzi none yes. Se umutunzi nibyo kandi naho ugeze ubu ngubu naho ngeze ubu niwe niwe nibya mbere niwe uri kubikora natwe turavuga turanavuga ngo Yesu ni byose kumufite bivuze ngo ntukutse umutima nabwo nkutse umutima kuko niba mbwiriza abantu Yesu ufite imbaraga ngomba nuko nanjye nuko nanjye ngomba kubiviva kandi ntandubwegeza gutererana nako higeza ntererana ya nabaye impfubyi Yesu turabana ndashaka arankingira turabana kingira neza ndabyararandirira Yesu nacitse ukuboko aragutteranya Yesu tubanye neza tukiraho ngaho wenda tubonere kuba watanga ubutumwa ku bantu hari abantu bashaka kugira mu kibazo nk'icyo imiti migakuka nirihe bangu ufite rituma wumva nyuma y'ibyumweru bitatu nubwo 500 ntabifite ariko bizakunda ibanga fite nuko ibyanditswe twizeye hariho umurere igenda biduha avuga ngo Yesu yaratubwiye ngo nimunyura mu muriro waka ntabwo muzashya nimunyura mu mazi asuma nabwo azabatembana mbese ibanga nibitseho nukwizera Kristo nukwizera Imana ifite imbaraga nukwizera Imana ifite imbaraga Imana ifite imbaraga Imana ifite ubutunzi Imana ifite abantu nta kandi si kubwo ububasha bwanjye nashoboraga no kuba narahungabanye nashoboraga kuba naranyeganyeze nkanajegera ijambo kujegera rirakomeye undi nagomba kuba narajegeye ariko ku bwa Yesu uri muri njyewe ntago najegera nanjye ndi umwigisha w'abandi ngenda mbwira abantu ko Yesu agira neza mwese nzabwira abantu Yesu ntabonye oya kandi Yesu nawe agomba kwirwanirira kugira ngo nawe yarirahiye ngo icyubahiro cye ntazagihundi ibyo navyo njya mbimwibutsa umbwira ngo uvuga yuko icyubahiro cyawe utazagihundi nanjye rero ngirira neza kugira ngo bigende neza izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro ubwo rero naho nize inzira izakoresha gusa ntabwo nyize nzi ko Imana igira inzira zirenga 1000 aho Imana izakoresha simpazi kandi ndayishimira aho igejeje ikora Imana ishimwe bavuga kwa muganga ko umwana atabonye izo nshinge byarangira gute ubundi byaba bigaragara nk'ubumuga byaba bigaragara nk'ubumuga kandi uretse yuko nakubwiye nibyo bimenyetso byose harako nasimbutse mbere yuko ibyo bimenyetso bigaragara umwana yabanje kujya gagara akagagara umwana agahwera agapfa agapfa ubwo nyine nkajya mu mwuka wa kirokore nkavuga nashobora kuba ari abadayimoni umwana ngasenga tukadusenga umwana agahembuka umwana aba yari ku ishuri bakampamagara batese uyu mwana arwara ibiki
umwana akikubita hasi ariko ntagire ibimenyetso nkabiriya by'igicuri wakagagara gusa agahoera ukabona ko umwuka ushobora no kunamushiramo ukabona ko hari gakeye Imana yifatiye ngasenga bigenda biba kenshi umwana akajya mu bitaro mbese ni uko byatangiye ariko akagenda anacika n'intege ukajya ubona n'umwana wihebye ukajya ubona n'akana kabaye akamekonta karihebye urumva ibyo nabyo ni uburwayi yari afite uburwayi urumva yashoboraga no kunciye kuretse Imana yamushyizeho ikiganza cyayo ubwo rero ibyo ngibyo byagiye kugaragara nyuma ibyo bimenyetso bindi byaje by'ingingo ariko yabanje no kugira ibyo ngibyo urumva ko hashoboraga kuzamo n'urupfu yego bivuze ngo bavuga ko izo nshinge atazibonye byarangira abaye igikuri cyangwa nuko kugagara babyamuviramo urupfu urumva byo ni ngombwa kuko urumva batangiye kumuvura ari ibyo bibazo afite kandi batangiye kumuvura mbona hari ikigenda gikoreka nk'ubwo rwose habayeho impinduka zikomeye ibyo byo kugagara ntabwo bikibaho ikindi nuko kwiheba umwana hamariye gufata inshinge yatangiye kugira morale ibiro biriyongera urumva umwana wari ufite mu biro 30 afite imyaka 15 urumva ko byari hasi cyane uburebure yari afite metero 1.40 uburebure afite metero 1.52 ubu ngubu kubera ya miti urumva rero birimo biraza imiti rero atayibonye yenda abaganga ni bafite ubusobanuro kundusha ariko urumva imiti atayibonye ibyo biri kugenda bikoreka izo mpinduka ziri kugenda ziza urumva ntago zaza umwana atari gufata umuti ni impinduka zatewe n'uwo muti ari gufata kandi urumva atawufashe neza nabwo ntabwo impinduka zaba ku kigero gikwiriye basenga Imana ngo Imana ifashe ikomeze impu buryo iyo miti abashe kuyifata neza azagere ku kigero gikwiriye aho muganga yumva yamugeza urakoze cyane rero bavandimwe muri Kristo Yesu murumva iby'uyu mama ni ibintu bitoroshye buri byumweru 3 kuba wabona 500,000 ndetse ukazageza mu myaka 3 gukora ibyo bintu kandi udafite umuterankunga uhoraho icyo nge Theogene nkora ni ukuzana umuntu nk'uyu yari yanyangiye ntiyabishakaga ariko njyewe kubw'ishyaka nagize no kubyumva numvishe bimbabaje ahubwo atari ko wakaje ko ntawamenya ko uwo mutwaro hakaboneka byibuze abafite ubushobozi kuko ari abantu Imana yagiyeho ubushobozi ashobora kuvuga ati byibuze uyu mama nanjye reka mukoreho umugisha njye ngira icyo mufasha kugira ngo yumve aruhutse haba mu masengesho buriya inzira ni nyinshi cyane dukunda kubivuga ariko amasengesho ni ingenzi cyane kuko amasengesho ashobora gutuma anakira noneho bakavuga ati turabona ibintu byaragenze neza amasengesho ashobora gutuma noneho haboneka umuntu ufite ubushobozi akavuga ati kugeza ku myaka 3 ibyo bintu byose nzabikora kuko amasengesho akora ibitangaza reka twizere Imana kubw'ubu buhamya utanze kubw'ubu buvugizi unyemereye ko dukora hamwe n'Imana aba bantu bagiye kumva iki kigadiro Imana ifite icyo yakora kandi kindi ikinejeje ni uburyo ugaragaye nk'umuntu ufite icyizere ko ufite ikibazo nk'iki ariko ukagira kuraje nk'iyo ngiyo ni cyatuma n'abandi bantu badukurikiranye basubiramo ibyiringiro bibazo bari gucamo turagera tugushimire kereka nimba ari ijambo ryanyu mufite jambo rya nyuma no gushimira ndagushimiye cyane wowe wageze uyu muhati wa mugani uziko nari nabyanze kuza kubera ko ntago njye nkunda ikintu cyo gusaba ariko buriya Imana yashimye kugukoresha Imana yashimye kugukoresha buriya hari abantu Imana yaremanye umutima w'impuhwe Imana ko izagira iki koresha ubwo nzakomeza ntanga amashimwe ndagushimiye wowe kandi ndashimira n'abanyumva kubwo abazagira impuhwe n'umutima w'impuhwe
sinzi niba nabaha nimero ya telefone yanjye. Yego, ni byiza cyane. Tuzanayishyiraho igihe ndigaragara ariko wayivuga. Nimero yanjye ya telefone 07 82 yego 61 78 22 ubwo hari n'igihe twanavugana n'umuntu navuga nkaya nkomeza kuba ubuhamya bw'iby'Imana yankoreye nabo bakumva barushaho kwizera Imana tukajya tuganira n'iby'Imana kandi ikizere mfite Imana yarambwiye ngo uzanyifurije umugisha izamuha umugisha amen iryo ni isezerano ry'Imana mfite nzi ko umuntu wese uzankoraho umugisha Imana izamuha umugisha amen kandi nka mwarimu w'itorero no urumushumba nuko ADEPR itagira abashumba babagore buri imbere y'Imana ndu mushumba amen Imana iguhe umugisha reka tugushimire kandi twizere ko Imana iri hejuru ya byose ifite uburyo ikora kandi bikazagira umumaro muri iki kiganiro Imana iguhe umugisha urakoze cyane umwana yabanje kujya gagara akagagara umwana agahwera agapfa agapfa ubwo nyine nkajya mu mwuka wa kirokore nkavuga nashobora kuba ari abadayimoni umwana ngasenga tukadusenga umwana agahembuka umwana yaba ari ku ishuri bakampamagara batesa uyu mwana arwara ibiki umwana akikubita hasi ariko ntagire ibimenyetso nkabiriya by'igicuri wakagagara gusa agahwera ukabona ko umwuka ushobora no kunamushiramo kabona ko hari gakeye Imana yifatiye ngasenga bigenda biba kenshi umwana akajya mu bitaro mbese ni uko byatangiye